우리 이제 나가는 고밥에 시작돼. 응. Sibyana babwiraga. Nje gundi nibaza ko nabantu batumva ko kubyarinda heka nari kibazo gikomeye. None se bamugabo. Wowe no yimugoro abana mutakiri bato. Eh? Nuri ya nuwaye. Uyu, uyu. Uri ya buri ntago yakagombye kuba yiga. Uyu nguyu nti yakagombye kuba nawe yiga. Uyu nguyu saje abundi ntakabagiye mu ishuri. None mutwite nundi. Aba bana bose. Urambwiza kuri yuko bafite imiti wero barivuza. Hanyuma urashaka kumbwira ngo ababona aba bana bose uzabona amafaranga yo kubarihirira. Eh? Vugisha ukuri. Silver ko avuga ngo wenda. Bo. Tabona Musa n'abatabyumva wenda ndi warangije kubabyara ariko ntabwo nabura kukugira izo nama sibyo. Hanyuma wenda dusimbutse. Hari ikindi twaganira. Araka business mfite ngira ngo ariko wowe nanubwo abagabo bahita bumva nk'iyo business vuba rata wowe mada ibintu bisa n'ibijyanye no guteka abagore mu byumva neza araka business nashakaga kubakangurira murajyamo niko wa mugabo nawe wa mugore niko ubu muzi ko ibyo bintu muraramo ibintu mwirirwamo umwana uri mu nda babyumva murabizi neza muraye mutukana muraye mushihurana muraye murwana ubwo se muzabyara umwana umeze ate murashaka kuzabyara umwana uvuka arimo gukubita ababyaza n'abatukase ubwo wenda kereka niba muzabyara binego byagira kajoro ibyo bintu mugomba kumenya ko atari byo mutangire mwige rwose kubana neza mubahane umva rero wa mugabo we kaje amahe urabyumva ko ariwe waraye utangije intugunda nagira ngo ngusabe usabe umugore wawe imbabazi ariko Kayijama nubwo uba wivumbuye ukagenda rero Kayijama turetse ibyo byo mu rugo ni ibyanyu wenda da ni inama nabagiraga ako nari mfite iyindi business kandi yatuma rwose amahoro ataha hano amahoro agataha kandi mukabyara umwana rwose nawe ugize ubyibuye Kayijama ariko urambwira ngo nisubize umwana ku ishuri ziraye neza ngeze ziragirwa nanjye ariko se ubwo umwana urashaka kumugereranya n'ihene wowe nta nisoni ariko reka nkubwire uzi kuri ya mwana agiye mu ishuri akiga neza akarangiza nawe wabigiriramo inyungu Inyungu nyine? Inyungu kise. None se reba agiye mu ishuri akiga akarangiza yarangiza akiteza imbere. Urumva wese ntiyaguteza imbere. Ntabwo wacika kuri yange so yawe kugenda uvumbaguzwa umiraza utuyo gato twasigaye mu macupa. Yaguteza imbere rwose pe. Wawe wenda ibyo nibyo twaganiraga by'ishuri nawe urabyumva ahubwo ubwo mfite umushinga. Mfite umushinga wo kugira nkavuga nti ndi gihe cy'abantu. Kuri ndi gihe cy'abantu urabyumva. Ndashaka kujya ngenda ntanga inyama z'ihene mu ngo kuba zikeneye ngiye nkabaga wowe niba urimo guhinga ugahinga ariko wabateganyije kuza guhuta isosi njyewe umutwe nkawe kugezaho mu rugo ukanyishyura utataye akazi kawe niba ari ibinono mu isombe nkabizana niba ari iki inkoro byose njye nzajya mbikora mbwira ko ndimo kugenda nshyira abantu kuri lisite nzajya nziha nawe ngo ushyireho Waramutse ne? Waramutse. Meze neza? Meze neza nuka. Sha rero mama wawe twasanze evaluation tumaze kumukorera. Ari ngombwa ko yataha
tugakomeza kumukurikirana mu rugo uravugisha kuri muga cyane mana we murakoze n'ukuri none se ubu yakize neza umura rwose ukurikije uko uburwayi bwe bwari bumeze nuko bihagaze ubu rwose arataha rwose kandi imiti yakomeza kwinywera mu rugo nta kibazo ariko rero ikintu gitangaje uri umukobwa utangaje pe sinakubwira ukuntu birantangaza ukuntu witwara mu bibazo uhura nabyo rero uburiya hari akandi kari gasigaye mu gihe amaze kugera nitumara kumwandikira ibyo bisigaye byose agataha akagera mu rugo uribuka ko hari na fagitire ugomba kwishyura mu kugerageza mukaza kwishyura kugira ngo aze gutaha nta kibazo nta kibazo rero ngaho ugubwe neza nshaka kukwigisha tayari kabisa ngira intoki gutya zana intoki zose zigiye gutya hanyuma se nyine bigire ndakwereka tugiye gushyushya nyasa twebwe twabyitaga gukaranga uri kumva gira nta kibazo gira tega ariko nyine ushyiremo imiyaga nyine ntumbabaze tu nindire ubanze ok banze ok urumva uri tayari uri tayari zana wibigira intambara nyine kubisugukaranga zana Alo neza mukobwa wanjye. Alo papa. Umeze ute neza? Meze neza papa. Rero. Nasaba kukubwira ko ku bitaro bagiye kugutezerera. None se ubwo arakize? Arakize. Nako ntabwo akize neza ariko imiti isigaye azayifatira mu rugo. Nizere ariko ubwo nyine azaguma aho ngaho i Kigali. Azaguma i Kigali kuko nubwo bamusezereye ngo hari ukuntu bagomba kumukurikiranira hafi urumva yaguma aho ngaho akabanza agafata imiti neza bakamukurikirana rwose urumva hari n'igihe ahisa anahindura kirima hari igihe byamugiraho ingaruka ni iki ayifatiraho kabisa ariko papa ugiriye inama ko wakwirukana Serafina hakiri kare kuko nubwo mama agiye gutaka abahanzi namara gukira neza agomba kugaruka mu rugo hanyuma rero papa njye nashobora no kugusaba amafaranga amafaranga urumva aha ku bitaro hari amafaranga yari yasigaye tugomba kubishyura n'iyo miti kandi tugomba kuyigura tugomba kuzaba tumaze kuyigura ubwo nyine ntacyo ubwo yateranye yose hanyuma umbwire nyakoherereza nawe yakoze papa turongera yego ubwo nawe wanyishe rwose wabonye umukino ariko nawe wanyishe dusubiremo oya nabyo gusubiramo
zongera uvugira ngo ndi umusaza ako musaza we uwo musaza ukubita urushyira umeze kuri abaho ntaga bari umusaza uriye gusara ikintu kimbabaza kuko imikino nkingi batajyana muri Jeux Olympiques muri nose bakajya bashyushyanya bakaguha umudari none ni baba bakimye se nkubu ngo umudari baba bawumpaye Okay. Reka njye kwitegura inama ashaka kuza kujyamo. Mbas ariko papa hari akantu ashaka kukubwira. Akantu ko kukise kandi. Nyine papa, uriya gahunda muri gukora wowe na Oncle yo gufata aba basore banjyanye mu biyobyabwenge. Kiye nagira ngo mbafashe. Abasundi jado. Ibyo bintu babirekeye polisi kari ibishinzwe. Papa, nyine njyewe ni nk'impano nshaka kukwitura. Waramfashije kabisa mva muri biriya bintu. Iyo mbyibutse ndabona bankoreye akantu kabisa. Njye mfasha nkwere ukuntu dufata abana batipe. Katazaburiganda zizitwara abanye. Mumfashe kabisa. Okay, ndaza kubiganiza Bernard turebe ikintu twakora. Aha, ni wumva se. Ega nta n'ibirenze, njye ni ukubaha amakuru gusa. Ariko nyine na Oncle avuze ngo ngeje ado nk'ukuntu nkubona bitewe n'ukuntu nkubona avawe winjire muri operasiyo nabikora nabyo nta kibazo ntiwantaye bakorera kabisa izundi jado wazajye mu gisirikare cyangwa igipolisi kari rwabasha gukora izo operasiyo zose neza nabyo nabikora nabyo nabikora kabisa icyo nshaka kukubwira uracyari muto cyane ku buryo ushobora gufata umurongo w'ubuzima bwawe ukawuhereza icyerekezo uri kubyumva neza Ese ubundi gahunda twahanye kujya kwiga muri university igeze he? Reka reka ugenda ujya he? Ugomba kuguma hano. Reka mama ne, yego ndaranumvikanyeho na neza. Twe twarumvikanye yuko nuza uvuye kwa muganga, nanjye nzatangira gushaka aho kuba. Umva! Ubundi hagira hate? Hahire rimpere ndakongoke! Zara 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 zara! Akaza rezo! Ibyo byanyu bihora biyishya bizazima byanyuse wabivamo ntabwo mane ni imvugo zacu ndakumva mane neza ari hehe neza tumaze kuvugana mukanya abageze hano reka mpa agafanta wayisoka wagira iti njye ntabwo nyuma neza ataraza Ariko wowe na neza wawe. Erega neza n'umusheri wanyu. Ntabwo wabishe. Basi mwakobwa mwe nubwo muzi gutegereza umuntu. Umva, zanye ibyo uzamire kwitika aho ngaho. Ntege na yose. Hose, ndeba afite umushiro. Ukahita winjira mu byumba ahubwo mama mbabare soke dutegure ibintu turaguha amaguru soke ujye muri salo Beli wi ne ndi kukumva mbabare uzi umfasha na kantu nkwereke ngwino umfashe eee sawa mama kandi ugende aha reka nigende sha Nungoze, shane nzakwishyura buretse. Aha ni mutunganye ibyanyu. Reka mbe nirira. Tunyaruka twanyu.
Nukuri nembara ntago nanze ko mama aza kuza kunywa ku nzoga yanjye. Ahako se ndakubwiye ko inzu yanjye nshiramo inzoga. Ninde Berlin? Ninde? Ni no kwicuza impamvu nagucumbikiye. Ahako nawe nyine nibitume wicuza impamvu wangiriye neza. Ahako se ubundi wa mukane. Waba utagiriye mu mwana utwite ukazigira nde wundi? Ngo. Ahako Berlin. Ntabwo uzi uko inzoga uko wiyangiza uba uri guhemukira uwo mwana ibyo bintu ntabyo uzi kunywa inzoga koko nta soni ndi kwibaza uburyo ndi buze gutwara mama uri hariya wasinze byanyobeye Beli nizere ko ushaka kandi ahantu ujya kuba kuko ndaguhaze Murabizi. Do. Siri purize. Ibi ni byo muhamesha. Siri purize. Icara mama, icara utagwa. Koko bana, siko ari siripurize. Icara mama, ako se ubundi ibyo bintu niba biri kurya mu mutwe waretse nkagushyikiramo agafanta keza, si byo? Reka mama. Rekera fanta. Iyi fanta ureba. Neza. Nta yindi do, ndakakubura. Byongera kumwe utariye. Mbahis, akira beri, enda fanta. Na yungu haina. Datuma ubicika mu bana no mu rubyiruko hose nimureka ngo ibintu bivugwa bigaragara bimenyekane bicike tubirangire n'imipfushya uyu munsi ni wo kwishimira ko avuye mu bitaro tukaba twakwakiye mu rugo urumva ibyo rero by'abaterana mama n'abazitewe ntabwo tumva bitatu rero iyo mwakora ibyo ari byo byose oya mama ahubwo akira
kabisa mose. Ongera neza mbabari. Ibi bintu byanyu babarira imitsima yanyu byohere yabaye. Mama ibyo ntabwo wabimbwira. Ibyo ntabwo wabimbwira akira. Reka nkubwire. Mama, ibyo ntabwo wabimbwira. Mwana wanjye reka nkubwire mbabarira njyewe maze ninywere aka gafane. Ukuntu karyoshye. Ariko uzi ko niriwe mu mugi ndi kugushakira keke yo kurya ngo. Oya, urongera utyo. Akira. Mama. Reka biraryohereye cyane iyi mitsima nabanye. Ahubwo mwana wanjye ujye uwarungurira aka gafu. Ese wari uzi ko indwara zishingiye ku buzima bwo mu mutwe ari zimwe mu bibazo byibasiye urubyiruko? Mu Rwanda, izi ndwara ziterwa ahanini n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge, ihohoterwa, ibibazo by'imibereho, ihungabana rituruka ku bikomere bya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'ibindi. Bimwe mu bimenyetso biranga uburwayi bwo mu mutwe harimo kwiheba, kwigunga, guhangayika, ihungabana, guhindura imyitwarire, haba mu mvugo, mu mitekerereze no mu mibanire n'abandi. Ubaye ufite kimwe mu bimenyetso by'indwara zo mu mutwe cyangwa hari ukuri hafi ubifite, egera abaganga b'indwara zo mu mutwe bakorera ku bigo nderabuzima cyangwa uhamagare ku mirongo itishyurwa y'ibigo bitandukanye bitanga ubufasha ku buzima bwo mu mutwe. Nk'uko twita ku bindi bice by'umubiri, ni nako tugomba kwita ku buzima bwo mu mutwe. Duharanire ko urubyiruko rw'u Rwanda rubona amakuru n'ubufasha bukwiye ku buzima bwo mu mutwe. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango wa GARG ku bufatanye na Mastercard Foundation n'umuryango Imbuto Foundation. Wabyutse ryari? Hakoze igihe bwakereye? Bakeye se uko butajyaga bucya. Ariko mama ntiwumva? Ntiwumva ko utubyutse umpa? Sawa. Ubwo nanjye burajya kwira nakwemeje. Mana nyagasani we, ariko ne noneho ndapfuye. Mfite umutwanga. Neza ndumva ngiye gusara. Uzi uko wanyishe? Muzane ibiti. Waba ungiriye neza pe. Hasi ubundi mama. Wigiraga biriya byose uzi ko utarabyo ku mutwe uri kukurya. Ibiki? Aka kanya kuri wagiye. Nzanira dore ko ushoboye. Ubwo ndakuzi wahera mu byawe. Ni ibiki se nakoze? Utambwira ko wibagiwe. Amereza. Ndakuzi. Akira. Ngakubona. Cyagarutse. Ariko ma. Ntuzongere kunywa inzoga. Ntuzongere kunywa inzoga rwose. Arashoboye. Kese nari mbizi. Ariko wa mugani. Sha. Kabelize. Kabelize gatinyuke kazana inzoga muri uru rugo. Dintira. Reka garuka urambona njye nako. Umva. Ntabwo karara muri iyi nzu kandi urabibona. Ntabwo kagomba kuharara. Soni. Ne. Ugize nguke. Ntabwo kayiraramo. Ntabwo ushobora gutinyuka kwirukana Belize ngiyewe nkiri mu rugo. Ntabwo ushobora kukwemerera. Se ko mbona ibigize birebire. Ariko ne, ubundi ugira ubwenge buzima butekereza. Wowe uratinyuka ugahutaza umugore utwite. Uyu mwaka umuryango Imbuto Foundation urazirikana imyaka 20 umaze ushinzwe. Uyu muryango watangijwe na nyakubahwa Madame Jeannette Kagame ufite gahunda yo gukora ibikorwa bitandukanye bijyanye no kubaka ubumenyi, ubufatanye n'ubushobozi mu muryango nyarwanda. Iyo imbuto itewe neza, ikuhirwa kandi igahabwa inkunga yose ikeneye, irakura ikavamo igiti cyiza cy'inganzamarumbo. Iki nicyo gitekerezo ngenga uyu muryango ugenderaho kuva washingwa.
Ibi bikaba bigaragara mu bikorwa uyu muryango wagezeho kuva mu 2021 byuzuzanya n'umurongo bugari washyizweho na guverinoma y'u Rwanda wo kubaka umuryango ushoboye kandi utekanye haba mu bijyanye n'ubuzima, uburezi no kubaka ubushobozi bw'abagore n'urubyiruko. Ni muri urwo rwego Imbuto Foundation yateguye uruhererekane rw'ibikorwa n'ibiganiro byo kuzirikana urugendo rw'imyaka 20 harimo kureba umusanzu Imbuto Foundation yagize ndetse no gutekereza ku cyerekezo cy'umuryango mu kuba umusemburo w'impinduka mu buryo burambye hifashishijwe insanganyamatsiko igira iti Imbuto itoshye ejo haganje. Muri uru rugendo iby'umuryango Imbuto Foundation uzirikana wabigezeho ku bufatanye bw'inzego za leta, abikorera, abafatanyabikorwa mu iterambere, imiryango igamije iterambere ry'urubyiruko n'amahuriro y'abafatanyabikorwa n'abagenerwabikorwa. Imbuto itoshye ejo haganje. Ariko ma ari kibazo maze iminsi nibaza kandi kindemereye ku mutima ariko none ndumva nifuza kukikubaza pe ndumva nyine igisubizo mbasa ma nagiye numva kenshi Silvera avuga ko nari umwana we anamuka cyane ubundi Silvera ni papa ngo I'm a fighter a dreamer rwanirejo hanje nkomeza intambwe ndahabona ejo sikera ejo sikera ejo sikera Ejo sikera Akazuba kazarasa ikizere kirahari ejo mucyuzaza nigurukire ibuka zanjye ziwarufite ukiri muto birajya shoboka wazigeraho Acirukuba